Amen. Kwa Yesu ni imbabazi. Yesu ashimwe. Kwa Yesu ni rukundo. Ntabwo ibyo bintu wabiteraniraho ngo wumve ubohotse. Nta n'igitangaza wacyura. Nta mashimwe wabona. Nta buzima, nta guhindura. Ariko dushima Imana itubabarire, reka tuyikomera amashyi. Haleluya! Ndumva mfashijwe. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ndumva mbohotse. Nawe urabohotse. Reka turebe ababohotse. Ariko ibi bintu si sawa. Reka turebe abantu bumva ari sawa. Mucecetse rwose. Muri abasirimu b'isi. Imana ibaha umugisha. Imana izabijyanire mu ijuru mudapfuye. Yesu ashimwe. Mwami Bwana yacu waraturize uturinda umujinya wa Satani, uturindira muri iyi si ishaje, uraturinda ntitwapfa. Haleluya. Ishimwe ni ryawe, ishimwe ni ryawe, ishimwe ni ryawe Yesu. Amen. Amen. Reka twakirane mu nzu y'Imana, dukomeze izindi gahunda ko twari mu mwanya mwiza wo kwiyeza. Abavanga ku cyumweru uno munsi usanzwe nyine abantu bahurira mu guterana kwera, ariko najya gutangariza iminsi yose ntabwo ibisanzwe ku Mana. Amen. Wageze imbere y'Imana ujye uhora wumva yuko uhora ukizwa, uhora uca bugufi imbere y'iki y'Imana. Rero utabona twabitinzemo, hari impamvu kandi hari uwakize ugiye gutahana igitangaza bitewe n'uko yihannye neza. Amen. Ko n'uwari umaze 12 yarabyiganye akora kuri Yesu Kristo, arabimenya ko hari umukoziho. Rero na waje imbere y'Imana ubifite muri wowe, ufite intego ko ushaka guhura n'Imana, urataha uyibonye mu izina rya Yesu. Reka twakirane, bajya bavuga ijya kurishera ku rugo. Reka duhere mu rugo iwacu itora isoko y'ubugingo. Twakiriye mama pasteur ahaguruke, tumwakira dukomera Imana yacu amashyi. Haleluya. Haleluya. Ayo mashyi niba ari Imana ongera uyakome. Haleluya. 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 Amen. Amen. Murakoze cyane. Nitwa Pastor Pierrette Mukampeta. Haleluya. Amen. Haleluya. Kore mu kiganza cya mugenzi wawe mumbwire ngo Uwiteka kwiyereke bundi bushyashya. Murakoze Imana duhana umugisha. Amen. Dukomere Imana yacu amashyi tumwakira. Twakiriye mwarimu wacu nawe ahaguruke atere haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amazina ni Habimana Theoneste, Imana duhana umugisha. Twakiriye mwarimu wacu mu izina. Amen. Twakiriye abadiakoni aho bari 1 2 3. Haleluya. Muri kuyikuye hera Yesu Kristo w'i Nazareti ntabwo yakirukana n'umubu. 1 2 3. Amen. Nabibonye harimo n'abatabikirije, nabo bosubiremo ngo amen. Ariko mujye mwakira abana b'Imana. 2 3 abaririmbyi. Amashyi menshi ku Mana yacu. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Imana ibahiki.
Yesu ashimwe cyane. Rero tugeze mu mwanya mwiza udasanzwe, mwanya wo kwakira. Yesu ashimwe. Haleluya. Tugiye kwakira n'abashumba n'abashyitsi bandi muri rusange. Amen. Kwakiriye Evangeliste John. Yesu ashimwe. Reka tugire gutya duhereze Imana yacu icyubahiro twese. Imana ibaha umugisha, murakoze cyane. Amen. Imana imuhe iki? Kwakira Pastor Theo nawe. Yesu ashimwe. Tugire gutya dusuzanye. Haleluya. Abantu Imana yarinze. Haleluya. Oh, haleluya. Amen. Nitwa Pastor Himbazwe Theophile. Nyoboye itorero ryitwa Rehoboth ryo mu Mugisha mu karere ka Gicumbi. Imana iduhana umugisha. Amen. Turamwakiye mu izina. Amen. Twagira umugisha rero. Itorero ryarabyaye. Ndagira ngo nakire babatijwe ejo bahaguruke aho bari nabo batere haleluya dukomera Imana yacu amashyi. Abandi bari he? Sangahe ngo ndaza kubibaza mwarimu. Turabakire mu izina. Amen. Mwicarire. Imana ibaha umugisha ejo babaye urugingo rw'itorero. Amen. Twagira umugisha rero uyu munsi twakira umuhanzi wacu Jane ahaguruke nawe tumwakira dukomera Imana yacu amashyi. Nimbara Imana tuyakoma ariko. Haleluya. Amen. Abasubije mu izina rya Yesu nitwa Jean Marc Mujawayezu. Inaha kugira ngo Turamwakiriye mu izina. Twakiriye umuhanzi Nyabidendiri official. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Turamwakira mu izina. Yesu ashimwe cyane. Ndabona hari abarangaye ariko turi kumwe n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hari n'abandi bashyitsi babonetse muri twebwe bateranye natwe ari ubwa mbere ariko tukiri aho nakiriye umukobwa wanjye twabanye igihe kinini twaruhanye munsi yadusuye turarikira yitwa Confiance. Ahaguruke n'umutware we tubakire dukomera Imana yacu amashyi. Rero ndabara gatatu nabo batere haleluya. Ubundi Imana iduhana umugisha. Rimwe kabiri gatatu. Amen. Imana ibaha iki? Abatwara abanye iriya twabanye akiri umukobwa ubu yabaye umugore. Amen. Bararuhanyaza ubuzima bwanjye dukora umurimo w'Imana. Imana imugirira neza kandi nanjye yangiriye neza. Kandi iyo ubigumyemo neza Imana ikwihesherezaho icyubahiro. Aho igejeje ntabwo ari aho igejeje ahubwo yarakoze tubaye tuyishimiye. Amen. Twagira umugisha rero wo guterana n'abandi bashyitsi bateranye natwe ari ubwa mbere aho bari bahaguruke nabo tubakire bakandagiye hari ubwa mbere. Uwageze hari ubwa mbere dukomera Imana yacu amashyi. Nabo turabara gatatu tubakira mu izina rya Yesu. Rimwe kabiri gatatu. Amen. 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 Imana yo mu ijuru ibaha iki? Ibisanzwe rero iyo ni mama umbyara mu nda nawe yansuye uyu munsi.
nayindikira tere haleluya nawe ntacyo bitwaye. Amen. Aho ni mwabonye agenda uriya ni mukuru wanjye. Yarari hariya ku byuma. Yesu ashimwe. Ariko twakire na DJ nawe atere haleluya. Haleluya! Amen. Wawundi bari bahagararanye ari gutera amakorasi turavinda imwe. Ni mukuru wanjye. Rero yasohotse sinzi aho yagiye. Imana kandi nawe muhumugisha turavukana. Tubonye Imana iturinze muri no mujyi wa Kigali. Abana n'umubyeyi nawe n'umugabo atuye Kayonza. Ni hanakorera mabonye kasa nk'umuntu ukora. Yesu ashimwe. Amen. Rero dushimye Imana uyu munsi ko twateranye. Twakiriye abana batoya bateranye uyu munsi nabo aho bari bahaguruke batere haleluya. Rimwe kabiri gatatu. Amen. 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 Ya ufitirwe cyane nk'umuntu bimenyereye n'umuhungu wanjye. Ni imfura yanjye kandi nawe akunda Imana. Imana iduhana umugisha. Yesu ashimwe. Noneho tudatinze ndagira ngo duhaguruke twese twakirane muri anda mukanye y'abana b'Imana. Ubundi dukomeze twakire na Pastor Sam yari yasohotse nawe atere haleluya ariko. abacungira kuri Yesu nibavuge ngo haleluya. Amen. Abantu bazi ko ari Kristo Yesu bacungiraho wenyine nibavuge ngo amena cyane. Amen. Amen. Tujye kwakirana muri anda mukanye y'abana b'Imana. Ruvuga ngo murakaza neza. Twese turayizi. Rimwe kabiri gatatu. Murakaza neza bene data. Imana iduhana umugisha hamwe natwe turabishimiye kandi turabakunda. Imana y'umwishibaho umugisha soza mugenzi amubwira ngo umunsi witeka kwishima. Twakire korali bidatinze iririmbe n'indirimbo imwe yakira abashyitsi baravaho twakira Nyarudindiri n'indirimbo imwe. Mu kandi kanya turata twongera twakire umuntu w'Imana Jenny. Dukomeze tugaburirwa. Imana ibaho umugisha. N'amashimwe. Kwari n'abandi batumishi bayivugira ariko mu rugo ari rusisibira. Akayivuga mu bana ariko mu rugo ari induru. Amen. Ndanabishimira Imana. Haleluya. Naho ngiye kubwiriza ndi kumwe nabo barambwira ati ufite umugore ushyigikira amavuta yawe. Nabyo mbishimira Imana. Niyabwirije nkiyicara nabati Imana warakoze. Wampaye ikibitsanye. Nifite ibori wanjye. Yankiza nuko. Ababizi yarimo kubwiriza ntimubizi. Kigisho cye cyace kuri cana abantu barambwira ngo uyu mugore ni wandi ko numva afite amavuta. Nawe ati ni wandi ni wabandi ntabwo mbizi. Nyine ntukoreka nkubwira Imana narayibona. Kandi nzakomeza mbane nayo. Ubwibyo rero bw'ibyo Imana yakoze. Yesu ashimwe. Haleluya. Ubintu byose Imana yakoze. Haleluya. Nanjye nshimye Imana. Nanjye nzatanga mikrofone. Kandi DJ ni mikrofone ebyiri. Kuwa gatatu zizaba ziri hano. Kuwa gatandatu tuzasenga kuwa kabiri munsi y'ejo nzarara nzizanye mikoreze. Nanjye nshimye Imana ku by'Imana yankore. Imana yatwemereye ko tutazigera duceceka. Ngo mikoro zibaye eshanu ntaho twahunze. Imana irabikoze. N'aba bakobwa bajye batera amakorasi
tukumva amajwi yawe. Amen. Ngumbahaye na bisabo si njyewe uzitanze ariko ntanze ishimwe bw'ibyo Imana yankoreye. Haleluya. Imana y'umugisha ibahe umugisha. Tugeze mu mwanya mwiza wo gutura amaturo asanzwe cya 10 n'amaturo y'umutima ukunze. Amen. Fata ituro ryawe ribyibushye, Imana hari ibyo yakoze ku buzima bwawe. Yesu ashimwe. Abatanga icya 10 hano hari ibahasha, abadiakre barazibaha. Ariko haleluya abadiakre. Umunsi mwambaye neza kabisa. Amen. Mutere haleluya mbabwira ikintu ndi bubakorere. 1 2 3. Murabizi munsaba aho mushaka gusohokera nzabajyana mu izina rya Yesu. Ariko umwana kunejeje uragikora. Amen. Amasa muvuga Imana, reka tuvuge Imana twabaye. Ntabwo turi ikidini twebwe turabanyamo. Yesu ashimwe cyane. Uyu mugabo ashize iminsi mike mumenye, aho namumenyeye ahita habaza nkurikirana kumenya aho yagiye, ndakomeza ndamukurikirana. Nitwa Pastor Sam Musatira, nkunda kuba ndi Nairobi, mfite abana baba muri Kenya n'ababa hano, madamu yarapfuye abatanze. Ariko kuwa gatandatu nzajya Nairobi kureba abana na Mariyo. Zakuzanira mikrofone igiye hano atari bibafata. Hariya Mombasa Nairobi ibintu byaho hano bihagera byikubye gatatu. Hariya ni nk'ubuntu. Nzayizana natwe dufite gahunda yo gutangira mu kwa mbere Gikondo urabizi. Tuzabana neza, nta shyari, tuzakorana neza. Abantu n'abakristo bashaka bazajya baza habaze na hariya. Nta rubanza kuri kazi. Kuri kandi ndagukunda. Uca bugufi. Muri iyi mpamvu ngaha nagaruko handi muri Kigali hose batasenze. Nta hantu najya ngo bakutanyakira. Ariko mbona bashaka kugira ngo mbe mushyigikira turi ko. Ikindi Imana kubwa madamu wawe. Je iminsi tumaranye narinzi ko umudamu wawe mumaranye nk'amezi 2. Nubwa mbere menye ko mugira umwana. Sinarinzi ko banabyaye nabonaga abantu b'abasiribateri baranga. Ariko shimye Imana imyaka mumaranye mumeze nk'abantu barimo bafiyansanya. Imana ibakomereze muri uwo mwuka mwiza rya Yesu. Imana imuhe umugisha. Gutanga guhesha iki? Ndagabye nanjye barangabije. None haleluya. None ko ninguruka nzanguruka noneho ndi. Haleluya. Ariko nimba ntashye ari mukomera Imana yacu amashyi. Yaje bigire gute we? Kazi kumugisha. Akira guhindurwa amateka. Akira ubuzima n'uburinzi. Akira akazi kumugisha. Akakira ubwenge. Akira guhindurwa amateka. Akira ubutabazi. Akira urukiko rw'amaraso. Akira umuriro w'Imana. Akira uburinzi. Akira amavuta. Akira ubwenge. Akira ubuelance. Akira ubwenge. Akira akazi k'umuntu. Akira umwana w'umugisha. Akira akazi. Akira akazi. Akira urugo rw'umugisha. Akira ubwenge. Akira amafaranga. Akira umugisha. Akira uburinzi n'ubuzima muri wowe. Akira guhindurwa amateka. Akira umugabo w'umugisha. Akira ubwenge n'uburinzi. Akira ubutabazi. Akira guhindurwa amateka umwaka tugiye kwinjiramo. Akira guhindurwa umugisha mu izina rye. Akira uburinzi n'ubwenge mu izina rye. Akira ubwenge no kwiga amashuri y'arangiza. Akira guhindurwa amateka. Hello Salemone Gitana.
Tayabole ko akira visa, akira uburinzi, akira ubwenge mu izina rya Yesu. Heni torosare guide ministers, akira amavuta no guhindurirwa amateka, akira agaciro ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Abaturiye kuri telefone, yes, amen. Arundi usigayeho kuri telefone 078 akanyenyeri 182 akanyenyeri 1 akanyenyeri 1 akanyenyeri 078 61 18 046 078 61 18 046 ugashyiraho akanyenyeri ugashyiraho amafaranga ukemeza hazaho amazina Dusabimana Jean Dodi. Abamaje gutura bose Imana ibaha umugisha, namwe bo kuri telefone Imana ibaha umugisha. Ndabona haruzanye bahasha y'icyacumi. Amen. Fungurirwa umugisha mubyeyi, akira guhinirwa amateka mu izina rya Yesu, akira gufungurirwa umugisha n'amafaranga. Amen. Amen. N'abandi ndabegera n'ukuri ibiganza byanjye birejeje, akira guhindurirwa amateka mu izina rya Yesu. Harundi akira guhindurirwa amateka mu izina rya Yesu. Biremewe kwa Yesu. Dukomere Imana yacu amashyarika. Akira guhindurirwa amateka mu izina rya Yesu. Kandi ibyo mvuze bibaye mu izina rya Yesu. Ko ndumuhesha w'umugisha. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Haleluya. Amen. Rero muhaguruke. Bikomeze ziraje bigenze neza byo nahagaze aha mikore neza. Ahita abwiriza he kumva. Akwita bangura message turazitanga kuko na mukanya turagira irindi teraniro. Amen. Yesu ashimwe. Araza gusoza wenda hita ngiraho message nazibonye. Amen. Undi twita twinjira mu kindi gika kandi materaniro. Wowe wemerewe igaburo ni tayari. Yesu ashimwe. Barabatirwe mu mazi menshi. Haleluya. Kuki urareba abadiyakoni barisengeye. Umva riraza guhumanura ibyanyu n'abandi. Yesu ashimwe. Nanjye nambaye ko umva ndabahesha umugisha. Reka mbi aya maraso uze kuyanywa umva yuko yicanze nimba ari n'uburwayi butakira. Nimba Samuradi iraje bigire gutewa. Iraje bigire gutewa. Iraje bigire gutewa. Imana iraje bigire gutewa. Kandi bigeze Imana iraje bigire gutewa. Iraje bigire gutewa. Imana iraje bigire gutewa. Iraje bigire gutewa.
wacu turagushima amavuta yawe n'imbaraga yawe bibane natwe tugiye kumva ijambo ryawe ni mu izina rya Yesu Kristo amen. komera Imana.